Bariti aba ahagaze mu cyumba cya hoteli ari guhamagara buri nimero yose yari azi, yatekerezaga ko rwose yaba ifite aho ihuriye na Anita. Anita rero ni umukobwa nyine bakundanaga. Kano kanya rero aba ari guhamagara buri wese baziranye amubwira ati nta yindi nimero ya Anita wampa ko ndi kumuhamagara maze bikanga. Nyamara uwo yahamagaraga wese akamubwira ko ashaka Anita yahitaga amukupa. Bariti rero yatangiye kwibaza ati none se baba barantuburiye? Oya, ntabwo bishoboka ukuntu ibintu byose byanjye ntunze Anita yaba yarabitwaye. Ntabwo rwose byashoboka. Yari ari kwibwira ibyo ngibyo, nyamara ari no gutekereza ko rwose mu gihe kitarambiranye bashobora kumusohora muri hoteli, dore ko nta mafaranga na make yari afite kandi yari ayimazemo iminsi. Yagombaga rero kuyishyura byanze bikunze, nyamara nta n'igiceri yari afite. Yakomeje gutekereza rero ko ibyo bitashoboka, ahari nyine ari ikibazo cya konegisiyo cyanze. Yakomeje gutekereza ko kandi agomba no gushaka indi nimero Anita yaba ari gukoresha kano kanya. Ku rundi ruhande rero Tracy ni umukobwa ukiri mutoya, ariko uyu mukobwa nyine ni umushinjacyaha. Uyu mukobwa kandi ni umuhanga cyane. Abasohotse rero mu rukiko amaze gufungisha umusore uba ari umunyabyaha cyane wari uzwi muri kino gihugu cyose. Abanyamakuru rero bose baba bamutegereje, mikoro ziba ari nyinshi, bari kumubaza bati tubwire ubigenza ute kugira ngo ubashe gukemura ibibazo byananiye abandi bantu? Ni gute wabigenje kugira ngo uriya musore ubashe kuba umushyize inyuma y'igihome? Naho rero Tracy ati nimumbabarire rwose, nta kintu kimwe nabasha kubatangariza ubu, ndananiwe bihagije, ngomba gutaha nkajya kuruhuka, ariko nzashaka umunsi maze twicare tuganire. Gusa no kwinjira mu modoka byari bigoranye cyane, kuko nyine amakamera yari amuri ku munwa atabasha kunyeganyega, ariko nanone nta kintu na kimwe yifuzaga kuvuga kuri ibi. Yaratashye rero agera mu rugo, dore ko yari ari kumwe n'umushuti we banakorana. Maze bakigera mu rugo rero bahise bafungura agashampanye. Uyu munsi wari umunsi udasanzwe kuri Tracy, dore ko nyine yari amaze rwose gufunga umusore wari warigeze akaraha kajya he. Kano kanya rero umushuti wese amubaza ati none se mbwira ko rwose bigaragara yuko aka kazi katari koroshye, kandi nanone uyu muntu wafunze abantu bose yari yarabananiye, ubundi ubushatse ntiwarekera aho ngaho kariyeri yawe ukayisoreza ko n'ubundi ntacyo udakoze. Naho rero Tracy yahise aseka ati hoya rwose, ni njye n'amategeko kugeza mpfuye, nta kintu na kimwe kizantandukanya nayo. Bahise rero bakomeza guserebura. Uyu mushuti wari kumubwira ati njyewe ujya untangaza, hari igihe njya ngira ngo ntabwo tuziranye, iyo ndi kukureba uri uhagaze mu rubanza mba nibaza niba ari wowe nsanzwe nzi cyangwa ari ubundi biba byanyobeye. Gusa nyine mba mbona ufite amahane menshi, noneho kandi mba mbona wagira ngo ibintu uri kuvuga sinzantu uba wabikuye. Naho rero Tracy ati nanjye ntakubeshya njya nitangarira, kubera ko iyo ntangiye gushinja umuntu ibyaha ntakubeshye sinzi nanjye ahantu amagambo nyakura. Gusa nyine biriya ni ibintu byanjye cyane, ndabikunda, uyu ni umwuga wanjye kandi nabyize mbishaka. Ubwo rero ngomba guhangana n'abagizi ba nabi, ni nayo mpamvu ntagomba kureka amategeko vuba aha, kuko haracyari abagizi ba nabi benshi hanze bari kwidegembya. Abo bose rero ngomba kubashyira inyuma y'igihome uko byagenda kose. Uyu mushuti we rero ahita amubwira ati ariko nyine hari ikindi kintu rwose mba nkwifuriza, ndifuza ko nyine wagira n'umukunzi mu buzima bwawe, wowe se uba ubona utabikeneye? Naho rero Tracy yaramwitegereje ati none se ukeka ko nzajya kumushaka? Ndahari rwose, ababikeneye nyine bazaze bansange hano, ndahari ndabategereje. Uyu mushuti we rero yahise aseka. Tracy yabaga afite ibisubizo hafi rwose, ahita agusubiza kuri buri kintu cyose wabaga umubajije. Ku rundi ruhande rero Bariti yarasohotse agiye gushaka akantu hanze, agarutse ahita asanga amavarize ye ateretse kuri reception. Yahise rero abaza umu receptioniste ati none se ibi bikoresho byanjye birakora iki hano? Uyu mukobwa rero yahise amubwira ati comptable yatubwiye ko ufite amadeni menshi, hanyuma rero ngo ntabwo ugomba kongera gusubira mu cyumba utamaze kuyishyura. Naho rero Bariti ati ariko se mumeze mute? Iyi hoteli se nuko serivisi zanyu zimeze? Nuko nguko mwakira abakiriya murifata mugashyira ibintu byanjye hano?
muramutse se musanze hari ibyabuzemo. Uyu mu receptioniste ati nta na kimwe cyabuzemo kubera ko twabibitse neza cyane, nushaka rwose ubanza ushekinge unakiri hano. Naho rero Bariti ati nyine mu rufunguzo maze mbanze njye gukaraba ubundi ndaje byose mbikemure. Receptioniste ati hoya rwose ntabwo bishoboka kubera ko bampaye itegeko ko utagomba gusubirayo utamaze kubikemura, ahubwo nyine genda urebe comptable cyangwa urebe manager maze muvugane ubundi ubone kugaruka urufunguzo urunyake. Bariti rero yakomeje kwitonganya dore ko nyine yabonaga bafashe umwanzuro rwose w'uko atagomba gusubira muri chambre. Uyu rero umukobwa yaramubwiye ati ndakwinginze rwose reka kuvuga cyane kubera ko nyine urabizi dufite abandi bakiriya bari kuruhuka, ikindi kandi ugerageza guteza akavuyo udatuma rwose biba ngombwa yuko duhamagara abasekirite, ndakeka bitaba ari byiza. Bariti rero ntabwo yihanganye, yakomeje nyine kubabwira nabi ababwira ati mutakaje umukiriya gusa rwose mugira serivisi mbi. Yafashe ibintu bye rero maze arisohokera, gusa nyine yahise afata imodoka yerekeza neza neza kwa Anita. Akigera rero ku muryango yarakomanze maze umuzamu aza gufungura. Bariti yahise ashaka kwinjira maze abwira umuzamu ati nje kureba sheri wanjye ubwo nyine bino uze kubyinjiza. Naho uyu muzamu yahise ashyira amaboko nyine ku gipangu ati urinjira ujya hehe se, ugeze umuhamagara? Naho Bariti ati kuva ryari se mpamagara sheri wanjye mubwira ko nje kumureba? Uyu muzamu rero yahise amubwira ati impamvu nyine wagombaga kumuhamagara ni uko usanze adahari kandi nyine birumvikana ko atarazi yuko uri buze kuko aba yabanje kubimbwira akabinteguza ko uri buze kuza. Bariti ati none se ntawe uhari? Umuzamu ati yego ntawe uhari. Bariti rero yumvaga noneho agiye nko gusara amaze kumenya ko Anita nta n'uri hano. Yaramubwiye ati none se byashoboka ko waza kumpamagara nagera hano? Uyu muzamu rero yamubwiye rwose ubona ameze nk'uwamusuzuguye ati nguhamagara? Ati urumva ukuntu utangiye gutanga amategeko? Ati yego rwose tegereza ndaza kuguhamagara. Bariti yabonye ko uyu muzamu ataza kumuhamagara maze akora mu mufuka amafaranga make yari asigaranye. Uyu muzamu rero akiyabona yahise ayamwaka yose maze ahita amubwira ati kare kose se kubera iki atari uku nguko waje bigenza? Ubundi kirazira rwose kuvugana amafaranga, ntabwo wakabaye wimariye umwuka kandi ufite amafaranga. Nta kibazo rwose ndaza kuguhamagara. Bariti rero yafashe ya mavarize ye maze aragenda. Uyu muzamu akibona akuye ikirenge hano yatangiye kwivugisha ati sawa ngaho komeza utegereze ngo ndaguhamagara. Ndaguhamagara se urakeka ko ari buze? Ntabwo bizi ko rwose ashobora no kuzamara imyaka 7 cyangwa 10 ataranagaruka. Kano kanya rero Bariti ahita ahagarara mu nzira dore ko rwose aba ananiwe cyane, noneho nta n'amafaranga yo gutega imodoka abasigaranye. Varize aba ari kugenda zikurura inzira yose. Atangira no gutekereza uko ibi byose byatangiye, yibuka ukuntu Anita yamubwiye atari ko sheri ati mfite nyine musaza wanjye ufite agence itwara abantu hanze bakabashakira amashuri ndetse rwose bakabashakira n'akazi keza. Ati musaza wanjye kandi ibintu byose arabigufasha kugeza nyine wuriye indege maze ukanagerayo kandi agakomeza no kugukurikirana igihe uba umaze kugerayo. Bariti rero wakundaga kujya kwiga hanze wumvaga arizo ndoto ze, yahise nyine atangira kubaza Anita ati gusa nyine ndabishaka cyane ibyo bintu, wagira ngo rwose uba weretswe ibintu mba ntekereza. Anita rero yahise amubwira ati nkurikije nanjye ukuntu mba mbona uri umuhanga rwose ndifuza ko musaza wanjye yabigufashamo maze ukigendera ukajya kwiga, noneho nyine ukazashaka n'akazi keza ubundi nanjye ukanjyana hanze kubera ko nizo nzozi zanjye, ndota rwose ko ntaba muri kino gihugu. Bariti rero yahise amubwira ati cyane rwose, ati ahubwo nyine tangira nyine ubingiremo kubera ko rwose ndabishaka cyane. Anita yahise amubwira ati ahubwo reka mpite mpamagara musaza wanjye. Yahise amuhamagara rero ako kanya maze amubwira ko Bariti yifuza nyine kuba yajya muri UK. Uyu musaza we rero yabyumvise vuba cyane maze ahita amubwira ati nta kibazo nashaka amafaranga ubundi rwose mufashe.
Bariti rero yahise abwira Anita ati ndumva icyiza ari uko nagurisha imitungo yanjye yose maze nyine ubundi agatangira kunshakira ibyangombwa, ningera hariya hanze n'ubundi nzagura inzu ngure n'imodoka kubera ko amafaranga yo ndayafite n'ubusanzwe imodoka yanjye irahenze cyane, amazu yanjye nayo unyagurishije ndakeka havamo amafaranga menshi ahagije yazanyishyurira ishuri ndetse rwose akazanambeshaho neza. Anita rero yahise amubwira ati cyane rwose ahubwo dutangire dushaka abakiriya. Nuko rero Bariti yahise abyinjiramo neza maze batangira gushaka abakomisiyoneri. Mu gihe gito rero bari bamaze kubona abakomisiyoneri, bari bamaze kubona abakiriya bazagura bya bintu byose. Uyu musaza wa Anita rero yabwiye Bariti ati nta kintu na kimwe kigomba kukugora, amafaranga yose ukeneye kuzakoresha uri hanze ugomba nyine kuyanyoherereza maze nkayaguhindurira mu madolari, ubundi ugafunguza nyine konti cyangwa nkayigufunguriza iyo hanze ku buryo nzahita nyakohererezaho ari amadolari, noneho ukabasha nyine kuyakoresha, nzabigufashamo byose ku buryo bizagenda neza cyane. Ikindi kandi ninjye ngomba kugushakira itike y'indege ndetse rwose n'ibindi byangombwa byose ninjye bireba. Bariti rero yumvise byoroshye cyane, yabanje no kugurisha imodoka ye maze akuramo amafaranga menshi. Yaraje asanga Anita yicaye muri salo maze ahita amubwira ati sheri, ya modoka rero namaze kuyigurisha, gusa nabwiye uwayiguze yuko agomba aya mafaranga yose agomba kuyakoherereza, noneho nawe ukiguriramo imodoka kubera ko iriya modoka yanjye yari ihenze cyane, noneho hasigaye ukayohereza mama wanjye, mbese niba yakohereza uyagabanyemo kabiri hanyuma igice kimwe cyoherereze mama, ikindi nawe ukigumane. Anita rero yarishimye maze ahita amubwira ati tekereza ko utangiye kunyitaho utaranagera hanze noneho ngo ubone akazi keza. Bariti yahise amubwira ati nzagutetesha, wowe ntabwo wabyumva, gusa nyine ndagukunda cyane ntabwo ushobora kubyumva. Ati hanyuma rero wa muguzi nawe wagombaga kugura iriya nzu yambwiye ko ngomba kumushyira imfunguzo, atari ko rwose uriya mukobwa nawe niba ari uko ari umushinjacyaha mba mbona nyine afite ubwiyemezi bwinshi, tekereza ngo ntabwo agomba kunyishyura ngo ntaramushyira imfunguzo. Ibyo se yari yabishyize muri kontra, ariko nta kibazo reka nyine ntacyo nzimushyire, ariko ningerayo ndamubwira ko njyewe ntari umuntu bajya basuzugura gutyo. Noneho ukuntu bigoye kubera ukuntu namaze kugurisha imodoka, ubu rwose kugenda ndi kumva aribyo bintu bya mbere bivunanye. Anita rero amubwira ati hanyuma rero nawe nyine ubwo namara najya kukwishyura uramubwira ayashyire kuri konti ya musaza wanjye kugira ngo ahita yaguhinduriramo amadolari, kubera ko ntabwo ukeneye kuyafata rwose, ahita akuguriramo nyine itike y'indege, hanyuma nyine n'ibindi byose ukeneye abitunganye, ubundi nyine asigaye arayashyira kuri konti yawe ku buryo ugomba kugenda uhita ubona ahantu nyine ho kuba. Bariti rero yaramubwiye ati yego rwose. Yahise agenda rero ajya nyine kugurisha n'uwo bagombaga kugura, gusa amafaranga yose bahise bayashyira kuri konti ya musaza wa Anita. Bwagombaga rero gucya, uyu musore nyine agenda nk'uko byari byapanzwe, yarabyutse afata amavarize. Anita rero yaramuherekeje, ariko byari kumugeza imbere y'umuryango kuko n'imodoka yari ihagaze. Byari ibintu rero bigoranye gusezeranaho, dore ko bahoberanye, maze Anita akamubwira tumva nzagukumbura cyane, gusa ngiye gutangira gushaka ibyangombwa kuko rwose ntabwo nabaho udahari, ntabwo byashoboka. Ikindi kandi ukimara kugerayo ndifuza ko wazajya unyereka buri kimwe cyose, uzajya unyereka ibyo kurya urya, umwarimu uri kukwigisha, aho wicaye, abo muri kumwe, mbese nshaka kumenya buri cyose cyerekeranye n'ubuzima bwawe. Ikindi kandi nkubujije uramenye utazatangira kugira undi mukobwa wa hariya utangira gutereta, kubera ko rwose ntabwo nabikubabarira. Naho rero Bariti ahita amuhobera ati we sheri, urabizi ko ari we mukobwa wenyine nkunda, ni wowe wenyine nta wundi, humura nta wagusimbura. Ikindi kandi ngomba kugenda nyine ngashaka aparitema yo kugura, ngashaka imodoka, ubundi nyine ngahita nkuzana nawe, kubera ko nawe urabyumva ntabwo nakomeza kuba njyenyine. Ikindi kandi hariya nyine nzahita ntangira kwiga ndi no gukora, urumva ko amafaranga nzaba ndi kuyinjiza nta kibazo, nayo njyanye kandi nayo si makeya, urumva ko rwose nta kibazo gihari, humura ntabwo uzatinda. Yagiye kujya mu modoka rero, Anita agakomeza amufashe ukuboko, ubona kumurekura byanze. Byageze aho rero aramurekura nyine, ariko amubwira ko rwose n'ubu yatangiye kumukumbura. Bariti rero
nuko yagiye mu modoka maze nyine ajya muri hoteli yagombaga gutegererezamo yuko wa musaza wa Anita amwoherereza itike y'indege, ndetse nyine akanamubwira ko amafaranga yose yamaze kuyashyira kuri konte ye n'ibindi byose yamaze kubitunganya, kuko yumvaga nyine yakagombye kuba yamaze kubikora. Yabonye rero ari gutinda maze ahita ahamagara nyine Anita aramubwira atumva ubwire kandi musaza wawe anyoherereza amafaranga kuko ubu niwe ntegereje n'itike y'indege nyine. Naho Anita yahise amubaza ati ntabwo arabikora. Naho rero Bariti ati hoya ntabwo arabikora. Anita rero yahise amubwira ati humura wowe witurize, aranze nawe ubu ngiye kumuhamagara ku buryo batiri iri burinde ishiramo umuriro kubera kumuhamagara ntakuraho. Naho rero Bariti yahise amubwira ati yego ndakwizeye rwose, ndabizi ko uri bubikore neza. Nyamara icyo atarazi ni uko Anita nawe yahise akuraho amatelefone ye kano kanya, ntabwo yongeye kumuhamagara ngo bicemo. Ibi byose rero Bariti aba yari ari kubitekereza ahagaze nyine mu nzira afite ya mavarize ye abiri ari kuyakurura. Yahise atangira kwibaza ati none se uyu mukobwa ukuntu yirirwaga ambwira ko ankunda byose byaba ari ikinyoma? Yaba se koko amafaranga yanjye yarayatwaye we na musaza we? Aba ari kwibaza ibi, nyamara nta gisubizo aba afite. Ahita yongera agakora telefone mu mufuka maze akongera akamuhamagara, ariko n'ubundi asanga iyi nimero rwose utari ku murongo. Bwanize bwira rero Bariti akiri kugenda yicaye ku muhanda ari mu masaha y'ijoro, maze atangira kwibaza ati ubuse kuko noneho ndajya hehe? Nta nshuti n'imwe mfite nahamagara, nta muntu n'umwe mfite nabwira ibyanjye, nta mafaranga mfite, mbese nta na kimwe mfite. Aka kanya nakabaye ndi UK, none dore nicaye ku muhanda nta kintu na kimwe nifitiye. Agahinda rero kaba kamwishe ku buryo rwose uba ubona yijimye kubera ukuntu aba ababaye. Yatangiye kwibaza rero niba nibura hari ahantu yajya maze akaba yahararira ijoro, nyamara abitekerezaho akumva nta muntu n'umwe azi rwose wamucumbikira. Sinzi ukuntu rero atekereza kuri Tracy maze agahita yibwira ati uriya mukobwa w'umwiyemezi buriya se koko yabasha kunyumva? Gusa kubera ukuntu aba afite ubwoba bwo kurara ku muhanda, atekereza ko byanze bikunze nta yandi mahitamo afite uretse ayo kujya kureba Tracy. Tracy rero niwe uba waraguze inzu ye. Aragenda rero maze agakomanga, nyamara haba ari mu masaha y'ijoro. Tracy we aba aryamye asinziriye, akangukira hejuru rero maze akumva umuntu ari gukomanga. Birumvikana kubera ukuntu yari umushinjacyaha yahoraga nyine afite ubwoba avuga ati ahari ushobora no gusanga ari abantu b'umuntu nafungishije baje kuntera. Buri gihe cyose yahoraga yikanga. Yahise rero afata ikintu cy'igiti maze agenda buhoro cyane yerekeza nyine ku gipangu cye. Yagezeyo maze akirebera mu rugi ahita abona nyine ni Bariti. Yahise amubaza ati wowe se kandi urajya he muri iri joro? Wibagiwe se ko iyi nzu itakiri iyawe? Waba wayobye? Wasinze se? Bariti ati oya rwose ntabwo nasinze, ahubwo mbabara ndakwinginze umfungurire maze nkubwire rwose ibibazo mfite. Nabuze ahantu narara ijoro rimwe kandi rwose ndifuza yuko wancumbikira. Tracy ati ngucumbikire? Hano se ni muri hoteli? Wagiye se ukajya muri hoteli? Naho rero Bariti ati ndakwinginze mbabarira, nibura ubanza ufungure maze tuvugane wafunguye. Nyamara rero uyu mukobwa yari yifitiye ubwoba rwose, ati niki cyatuma nkwizera kutaje kungirira nabi? Bariti ati hoya rwose ntabwo nakugirira nabi. Yakomeje rero kumwinginga maze uyu mukobwa agera harafungura. Yaramwitegereje n'amavarize ati ubundi se ko ndeba wikoreye varize waruje kuba hano? Naho rero Bariti ati hoya rwose ndifuza ko wancumbikira ijoro rimwe, ejo nzaba ndi gutekereza icyo gukora. Uyu mukobwa yaramubajije ati none se kubera iki wagurishije inzu niba utari ufite aho kuba? Bariti yaramubwiye ati umva ibyanjye rwose ni birebire, gusa nyine ikigaragara cyo nuko nshobora kuba natuburiwe. Uyu mukobwa yahise amubwira ati genda ahubwo nawe uri umutekamutwe, ntabwo rwose ibyo ngibyo nabyumva. Bariti yakomeje kumwinginga maze uyu mukobwa aramubwira ati ngaho nta kibazo, ngwino nyine uryame ariko mu gitondo cya kare ubyuke ugenda.
Bariti rero yaramushimiye inshuro nyinshi cyane rwose ati urakoze. Bakigera rero nyine mu rugo mo hagati, Bariti yakomeje gukurikira Tracy. Tracy yahise amubwira ati urankurikira ujya he? Ati urakeka se waryama mu nzu yanjye? Ati uraryama hano hanze kandi ntugerageze rwose kwegera n'urugi rwanjye. Bariti rero yarumiwe, ariko nanone aramubwira ati urakoze nta kibazo, naha ntacyo hatwaye, nibura icy'ingenzi nuko atararaye ku muhanda, nubwo nyine n'ubu ngubu yari agiye kurara hanze. Yaraye hanze rero maze buracya, ariko nawe yagiye kare cyane rwose, mu gitondo cya kare, dore ko Tracy yabyutse maze agasanga uyu musore yagiye. Tracy rero izi nkuru yahise ajya kuzibwira wa mushuti we bakorana nyine bagiye ku kazi, dore ko n'umunsi bagura inzu bari bari kumwe. Yahise amubwira ati uriya musore n'ukuntu ari umwiyemezi, uri ukuntu yari yanyiyemeyeho turi kugura inzu, none yifate acitse avuga ngo arashaka icumbi. Ati gusa nanone natunguwe n'ukuntu nabyutse ngasanga yagiye, ahari yenda twari kuvugana nyine nkamenya impamvu ari kubungana amavarize adafite aho kurara. Naho rero uyu mushuti we ati none se wagira ngo agutegereze kandi wari wamubwiye ko utifuza kongera kumubona, ko agomba kubyuka ahita agenda? Yagombaga kugenda nyine. Tracy rero yahise amubwira ati ariko rwose ndi kwibaza nk'ikintu cyaba cyaramubayeho, ndi kwibaza ikintu cyatumye asaba icumbi, na kano kanya ntabwo ndabyumva. Tekereza ukuntu iriya nzu ye yari ihenze, yayishyuye amafaranga menshi cyane. Sinibaza rero ahantu ayo mafaranga yaba yayashyize ku buryo ataba afite ahantu ho kurara. Uyu mushuti we atamubwira ati reka ibyo tubyihorere twigire no mu kazi kubera ko dufite byinshi byo gukora. Bariti rero we mu gitondo nta handi hantu na hamwe yaruhukiye, yahise yongera ajya kureba Anita. Akigerayo noneho yari yarakaye cyane, yahondaguye icyugi, maze wa muzamu aragaruka. Yaramubwiye ati genda ubwire nyokobuje ko mushaka, ntabwo ndi buve hano ataje kundeba. Genda umubwire uriya mugome gusa w'umuhemu, genda umubwire aze hano. Naho rero uyu muzamu atari ku bundi uramushakira iki? Naho rero Bariti atagomba kunsubiza amafaranga yanjye, we na musaza we batwaye. Uyu muzamu rero yaramusetse, ashobora kuba yari azi ka nyinshi rwose zimeze nk'iz'uyu nguyu. Ati burya bwose nawe barabigukoze. Ati cyakoze biratangaje, nari nzi ko uri umusore uzi ubwenge, kumbe burya nta bwenge ugira. Bariti rero wari umaze kurakara yatangiye gushaka kurwana nyine, kubera ko yumvaga uyu muzamu ari kumusuzugura. Uyu muzamu rero yaramubwiye ati cyiza nuko wakwigendera, kubera yuko Anita we rwose ntuzigera wongera kumubona, dore ko uyu muzamu nyine ari we warindaga iyi nzu igihe kinini. Niwe rero nyir'inzu nyine yari yarahaye akazi ko kurinda iyi nzu, abazagamo rero bavagamo, we bakahamusiga. Bariti rero byaramucanze, maze arongera afata inzira, dore ko rwose yabonaga ko amaze neza kubura Anita. Bwarongeye rero bumwiriraho, maze atekereza ko noneho ntaho kurara na hamwe afite. Yaragiye rero ajya ahantu hari ibibati, maze abyicara iruhande na ya mavarize ye. Yatangiye rero gusinzira, nyamara hari hafi y'umuhanda. Sinzi ukuntu rero abasore babiri bahise, maze babona uyu musore wicaranye n'amavarize, dore ko yaranambaye neza. Byaragaragaraga ko byanze bikunze aya mavarize ashobora kuba arimo rwose ibintu byiza. Bahise bagenda rero bajya kuyamwiba, baragiye barayatwara ndetse bamwambura na telefone yari afite. Yagerageje kurwana nabo ariko ntabwo byari gushoboka, kuko nyine bo bari benshi. Barirutse rero maze baramusiga, byose barabijyana. Kano kanya noneho nta kintu n'iki na kimwe yari asigaranye, yari asigaye ahagaze rwose wenyine. Umunsi rero wakurikiye, Bariti yiriwe agenda ahantu hose yabuze icyerekezo. Bwarongeye bumwiriraho, noneho rwose abona yabuze uko abigenza neza. Yarongeye afata umwanzuro, maze yibwira yuko agomba nyine gusubira kwa Tracy. Yaragiye noneho yicara imbere y'igipangu cyabo. Icyo atarazi rero ni uko Tracy yari atarataha. Tracy rero ari kumwe na wa mushuti we bari gutaha, yagiye kubona wa musore yicaye iruhande rw'igipangu cye. Yavuye mu modoka n'umujinya mwinshi. Atari kwa muhungu wubundi urashaka iki? Ni iki kikugenza hano? Uri umugizi wa nabi tubimenye? Hari uwakuntumye se? Niba yakuntumye rwose umubwire ko wambuze. Yari ari kumubwirana amahane menshi. Naho rero Bariti yari yaciye bugufi cyane. Ati ni ukuri mabuja mumbabarire, ndabinginze rwose, ni mumbabarire mwongere muncumbikire, kubera ko nabuze aho kurara. Barantuburiye, nta kintu na kimwe tuvugana mfite. Naho rero
Tracy ati byose urakeka bindeba? Ntabwo bindeba, ibibazo byawe ntibindeba, njye nawe ntabwo tuziranye, ntacyo dupfana, nta nshingano rero mfite zo kukwitaho. Yahise agenda kandi yisubirira mu modoka. Naho rero uyu mushuti we yahise amusanga ku modoka aramubwira ati umva Tracy, ni ukuri ndumva njye uriya musore wamwumva akeneye ubufasha uko byagenda kose, yego ntabwo tuzi ibyamubayeho ariko unamurebye mu maso akeneye ubufasha kandi rwose wamufasha. Naho Tracy ati ariko nawe ntukazane ibyo byawe by'impuhwe, wabwirwa n'iki kimugenza? Uyu mushuti we ati biragaragara mu maso ko atagenzwa na bibi, ihangane rwose umucumbikire. Tracy rero yavuye mu modoka maze aramubwira ati ninabikora ndabikora ku bwawe ariko ntabwo mbikora ku bwe. Aturuza ukuntu uriya musore nawe ari umwiyemezi. Yaragiye ahita amubwira ati niba ngiye kugucumbikira ntabwo nshaka kuzigera mpura nawe, sinshaka kukubona, sinshaka kumbangamira kubera ko ntabwo naguhaye amafaranga yanjye kugira ngo kandi ugaruke kumbangamira. Bariti rero aramubwiye ati ntabwo rwose uzambangamira, ntabwo nzakubangamira. Naho rero Tracy ati nubwo rwose uri bube uri mu nzu yanjye ariko umere nk'aho udahari, sinshaka nyine ko hari ikintu na kimwe kinyereka yuko uhari. Bariti rero yahise amubwira ati yego rwose kandi ni ukuri murakoze cyane. Bari bagiye rero kwifungurira nyine urugi ngo binjire, yahise ababwira ati oya nimureke rwose ndufungure. Yarabafungura, imodoka irinjira maze arongera aranarufunga. Bariti rero mu kwinjira yitegereje iyi nzu indi nshuro maze yibuka ko iyi nzu yari iye, none kano kanya akaba aje kuyicumbikamo. Amarira ntabwo yamenye aho avuye, yahise atangira kurira. Mu mutima yari ari kwibwira atari kwa Anita ugenge byanze bikunze rwose tuzahura kubera ko isi ni ntoya, uko byagenda kose ntabwo tuzabura guhura. Ibi byose we na musaza wanjye muzabinyishyura umunsi umwe kubera ko rwose ndabizi yuko inabi mwangiriye itahera gutyo gusa. Noneho ntabwo bamuraje hanze rero, bamuhaye icyumba nyine agomba kuraramo. Mu gitondo cya kare yarazindutse maze atangira koza imodoka ya Tracy. Tracy rero yamaze kwitegura agiye ku kazi, aza yihuta nyine maze ahita asanga uyu musore ari koza imodoka ye yamaze kuyitera amazi. Yahise amubaza ati nkawe uri gukora iki? Naho rero uyu musore ati natekerezaga yuko rwose waba ukeneye umuntu kogereza imodoka. Tracy yaramubwiye ati nkenera umuntu unyogereza imodoka se, siyo mpamvu nyine ibinamba byabayeho byoza imodoka. Tekereza nawe ukuntu utoheje imodoka yanjye kandi mfite akazi mu gitondo ndi kwihuta. Iyo uza kumenya ubwenge uba wabanje ukanambaza nibura. Ntuzongere rwose kugira ikintu na kimwe ukora utambajije, ntabwo ari byiza habe na gato, ikindi kandi simbikunda. Naho rero Bariti yatangiye kumusaba imbabazi maze Tracy ahita amubwira ati gira vuba kuraho ayo masabune vuba vuba nigendere. Yayiteye amazi rero ivaho amasabune maze ahita yinjiramo agenda rwose imodoka nyine ijojoba. Akigera ku kazi rero yabibwiye wa mushuti we maze uyu mushuti we ahita amubwira ati ahubwo ndumiwe, ntabwo nari nzi ko ngewe uriya musore yaca bugufi bingana gutyo, yabyutse akogereza imodoka. Ahubwo se urumva bisanzwe ubwiyemezi yari afite atugurisha iriya nzu, urumva koko hari aho buhuriye n'ukuntu ameze kano kanya? Njye ndumva nyine ari byiza, ikintu yakoze cyari cyiza. Naho Tracy ati kandi yatumye nkerererwa ku kazi. Uyu mushuti we yahise amubwira ati ariko we ntabwo yari abizi ko ari uko biri bugende. Umunsi rero wakurikiye noneho Tracy yaratashye maze ahita asanga Bariti ari mu gikoni ari guteka. Ibintu byose rero yari yabinyanyagije maze Tracy ahita amubwira ati igikoni cyanjye ni gute wakigize nk'aho ari muri puberi? Ntabwo ari uko igikoni cyanjye kigomba kuba kimeze, ibintu byanjye byose bigomba kuba biri ku murongo. Ni gute wabashije gukora ku bintu byanjye maze ukaba wabinyanyagije? Ntabwo ibi bintu mbikunda, sinzongere kukubona mu gikoni cyanjye ukundi. Kano kanya rero Bariti yari ari kumusaba imbabazi ati umbabarire rwose, natekereje ko ushobora kuza ushonje, niyo mpamvu natekereje kugutegurira amafunguro. Naho rero uyu mukobwa ati nta muntu ujya unkorera ku kintu na kimwe atabanje kunsaba uburenganzira, none ndebera ukuntu wongereye igikoni. Bariti yamusabye imbabazi maze kandi Tracy amubwira ko atazongera kumugerera mu gikoni ukundi. Umunsi rero wakurikiye hari imyenda nyine yari hari idafuze ya Tracy.
Bariti rero yarayifashe arayifura arayanika maze ayitera ipasi. Tracy rero atashye yarayimuzaniye ati imyenda yawe nayitunganyije, gusa nyine umbabarire ku byabaye ejo mu gikoni. Tracy yahise amubwira ati ntabwo nkunda ko hari umuntu unkorera ku bintu ibyo ari byo byose, ubwo nyine nizere ko utazabyongera. Yarebye rero iyi myenda maze ahita amubwira ati ndebera, nta kintu na kimwe rwose ukora neza, reba nawe iyi myenda ukuntu wayivangavanze amabara maze ukayivanga nabi. Reba nawe gufata umwenda wa pinki ukawegeranya n'uw'umweru ukawegeranya n'uwa move, ntabwo ubona ko rwose wari kuvanga amabara neza? Nako bimpereze mbyipangire, ndabona ntabyo ushoboye, maze amabara nyakurikiranye uko nsanzwe nyakurikiranya. Uyu mukobwa rero yari agoye rwose, yari yaramenyereye kwibana, ntabwo yari yaramenyereye ko hari umuntu n'umwe umukorera ku kintu. Bariti rero yasubiye aho arara maze atangira kwibaza ati ariko se kubera iki kintu cyose nkoze antuka, naba nkoze neza arantuka, naba nkoze nabi arantuka. Mu kanya gato yahise yibwira ati ariko rwose n'ubundi ndabikwiye, najya ntuka ambwira uko ashaka kubera ko n'ubundi nta bwenge ngira. Iyo nza kugira ubwenge Anita ntabwo aba yaranyesikorotse kugeza naho rwose mbasha kugurisha inzu yanjye. Umunsi rero wakurikiye Tracy arabyuka mu gitondo agiye ku kazi nyine ari kuri puresha nk'ibisanzwe. Yahoraga nyine buri gihe yihuta dore ko akazi kabo kabwa kasaba rwose kudakerererwa. Uyu munsi rero amaze kwatsa imodoka ageze imbere y'igipangu, imodoka rwose yahise ihagarara. Yakomeje kuyatsa noneho yanga kongera kwaka. Yahamagaye rero wa mushuti we aramubwira ati imodoka yanjye yanze kwaka neza neza, nyamara kano kanya yataye umutwe. Sinzi ukuntu nyine Bariti yamurebye maze abona yataye umutwe, dore ko nyine yari ari gufungura imbere ku modoka ngo arebe ikibazo ifite kandi nta n'icyo yagombaga kumenya. Bariti rero yamwegereye aramubaza ati none se imodoka yawe ifite ikibazo? Nyamara uyu mukobwa yari yataye umutwe, ntabwo yari ari kubasha kumusubiza. Ati nyamara ubu rwose iyi modoka mu cyumweru cyashize yavuye ku mukanishi, nyamara uyu mukanishi ngomba kumujyana mu mategeko, kandi ubu nimufungisha azavuga ngo ndi umugome n'ukuntu yasondetse imodoka yanjye, ntabwo abazi rwose umwanya bari kuntesha. Iby'abahungu rero Bariti nyine yatangiye kurebareba maze ababonye nyine akabazo yari ifite yaragakemuye maze ahita ajya mu modoka arayatsa. Yabonye rero imodoka yatse maze Tracy wari uri kubyumva nyine ko imodoka iri kwaka yahise apfa kuri telefone yihuta atumva ati ndumva imodoka yatse, reka rwose ndaje ku kazi. Agikupa telefone rero yabajije uyu musore ati none se usanze ikibazo cyari ikihe? Naho rero Bariti yahise amubwira ati ikibazo nyine cyari batiri yayo, ariko n'ubundi ugomba kuyihindura byanze bikunze. Tracy yahise amubwira ati nta mwanya mfite, iki cyumweru cyose mfite gahunda kandi zihera mu gitondo zikageza ku mugoroba, nta mwanya nzabona wo kuyihinduza. Naho rero Bariti yahise amubwira ati ahubwo se urabyumva ute ndamutse nkutwaye kano kanya nkakugeza ku kazi, namara kukugeza ku kazi ngahita mfata iyi modoka nkayishyira umukanishi maze akayikora, ko rwose uri buze kugira amasaha yo kuva ku kazi imodoka yarangiye kare nkayikuzanira. Tracy rero yahise amureba ati none se ibyo bintu mvuze wabikora? Byashoboka? Naho rero Bariti ati cyane rwose byashoboka kandi byagenda neza ntugire ikibazo. Tracy yahise amubwira ati urakoze cyane, ahubwo nyine tujya mu modoka tugende twihute kuko nakererewe, ndumva rwose ibyo bintu uvuze biri bunyaranje nta kibazo. Uyu munsi rero mu masaha y'ijoro Bariti yaje mu gikoni, hari ikintu nyine yari yashyize muri firigo yashakaga gufata. Ntabwo rero yari azi ko nyine Tracy nawe ari mu gikoni. Tracy rero wari uhuze cyane ari gutekereza, yumvise intambwe za Bariti maze barikanze. Bariti yaramubwiye ati umbabarire, ntabwo rwose nari nzi yuko ndi buze kugukanga. Naho rero Tracy ati ahubwo nibyo warangije gukora, atari ku bundi kubera iki rwose umeze nk'umuzimu wagiye unakomanga nibura nyine umuntu akamenya ko uje. Bariti ati ntabwo nari nzi ko rwose muhari, mumbabarire. Tracy ati ubundi se wari uje gukora iki? Naho Bariti ati hari akantu nashyize muri firigo nari nje gufata. Yagiye rero kukareba maze Tracy ahita amukurura
ati hoya rwose utazajya umbangavangira ibintu muri firigo yanjye, ntuzajya ukenera ikintu ujye umbwira nze ngukoreremo, kubera ko rwose sinkunda umuntu umvangavangira ibintu, mba nshaka ko ibintu byanjye biguma ku murongo uko nabihashyize, ubwo rero rwose ntukanzaneho akavuyo. Barthe rero yahise abwira Tracy ati mumbabarire cyane rwose ntabwo bizongera, ariko nanone mabuja ntabwo rwose ukwiriye kuzajya ugira ubwoba, kubera ko nta kintu na kimwe cyakubaho igihe cyose mpari, ntugire ubwoba rwose, jya usinzira utekane humura ndahari. Tracy rero yaramurebye ariko nyine ntiyagira ikintu amusubiza. Hashira iminsi rero maze Tracy aba avuye ku kazi ari kumwe na wa mushuti we, bagera ku muryango rero bakavuza amahoni ariko bakabura umuntu ubafungurira. Tracy yatangiye kwitonganya ati ubu kandi uyu muhungu wabona yagiye, ati rwose ntabwo ari hano byanze bikunze. Uyu mushuti we rero yahise amubwira ati none se niba ubundi yagiye hari icyo bigutwaye, ahubwo wagira ngo nyine uramuhangayikiye. Naho Tracy ati ngewe umuhangayikira, njye se namuhangayikira nkande, ntabwo rwose namuhangayikira. Uyu mushuti we rero yaramubwiye ati noneho nta kibazo navamo maze ngafungura urugi. Tracy rero yahise yibuka atari kuzi ko narindi kumurenganya. Uyu munsi mu gitondo yari yambwiye ko ari buze kujya nyine ahantu bari kubaka maze akareba yuko yabona nibura akazi k'umunsi umwe, gusa nyine nari murenganyije rwose. Uyu mushuti we yahise amubwira ati ntiwumva se, yego rwose ntabwo yari kuba yagiye atakubwiye, urumva ko atari umwana mubi. Naho rero Tracy yahise amubwira ati uzi ko ahubwo ngewe hari igihe mba numva nyine ndi umuntu mubi nkurikije ukuntu uriya musore mufata, nyamara rwose ubanza nanjye mbikora ntabishaka, nuko nyine nisanga namaze kumubwira nabi kubera ko ntamenyereye kubana n'umuntu uwo ari we wese. Tracy rero na mushuti we bamara kwinjira mu nzu, maze Tracy agahita yitaba telefone, baba bari kumubwira ko rero urubanza bari bafite ejo rutakibaye. Gusa Tracy ahita abwira uyu mushuti we atari uko byagenda kose wowe ugomba kujya kureba nyine wa mutangabuhamya maze mukavugana. Naho rero uyu mushuti wa Tracy ahita amubaza ati none se nta kuntu nyine nazajyayo undi munsi? Tracy ati nta gihe dufite, urumva ni umunsi w'ejo gusa nyine dufite, mugomba kubonana byanze bikunze. Uyu mushuti we ahita amubwira ati reka nigendere nigire kwiryamira rero niba ari ibyo kuko ndinaniriwe. Naho Tracy ati hoya mbabarira winsiga njyenyine, kubera ko urabona ko nyine na wa muhungu nawe adahari. Naho rero uyu mushuti wa Tracy ati bijya binsetsa ukuntu hari igihe tuba turi twenyine maze ukabona uri inshuti yanjye magara, nyamara akaba n'ikindi gihe turi ku kazi maze ukaba shefu w'imishiha. Tracy rero ntiyihangana ahita aseka ati ariko rwose nawe ubanza unkabiriza, none se ndi mubi bingana gutyo? Naho uyu mushuti we ati ceceka ntabwo rwose wiyizi, nuko nyine ngiye maze kukumenyera, naho ubundi umuntu utakumenyereye rwose ntabwo mwashobokana. Yahise rero abwira Tracy ati ariko se ubundi Tracy kubera iki utagerageza rwose kuba umwana mwiza kuri Barthe? Reba buri munsi umwita ngo wa muhungu kandi nyamara afite izina, uzi yuko buriya ugerageje kumwereka ko uri umwana mwiza nawe yakwifungura maze akakubwira ibibazo byose yagize. Naho Tracy ati ntabyo nshaka rwose, n'ubundi ntabwo nifuza ko ambwira ibibazo yagize kubera ko ntabwo niteguye kubera umuntu igisubizo, nta mafaranga nabona rwose yo kumuha, azabyihorera abyigumanire. Uyu mushuti rero wa Tracy ahita amubwira ati none se wowe ntabwo ukeneye kuryama ngo uruhuke? Tracy ati rega ngiye buriya ntabwo buriri nkundana nabwo, kubera ko iyo ngiye kuryama nibwo nongera kurota inzozi mbi, buri gihe nyine mba ndi kurota nabi maze nkarara ncikagurika, mba numva bishoboka nta kugera ngerera ku buriri na rimwe. Uyu mushuti we ahita amubwira ati none se Tracy uracyarara urota nabi? Tracy ati cyane. Uyu mushuti we ahita amubwira ati none se kureba igihe cyose gishize ibi bintu bikubayeho, kubera iki udashaka umuganga ngo maze rwose urebe ko ushobora gukira ibi bintu? Tracy rero yahise amubwira ati ntabwo nabasha kujya kubwira muganga ibi bintu byose uko byagenze. Uyu mushuti we rero ahita amubwira ati gusa nyine bariya abantu rwose bagushimuse na n'ubu ndacyumva mbarakariye, nubwo nyine ntigeze menya ngo ni bande ariko mba numva mbarakariye cyane. Niyo mpamvu rero buriya uba ugomba kwitwararika, kubera ko nyine abantu tugira ducira imanza maze bagatsindwa ari abagizi ba nabi. Hari igihe usanga nyine
abantu babo bakomeza kudukurikirana kugira ngo babe batugirira nabi. Nkeka ko nawe buriya abantu bagushimuse kiriya gihe byanze bikunze ni umuntu buriya wari waraburaniye nyine wari warashinje ibyaha maze bikarangira bamufunze. Tracy rero ahita amubwira ati yego, ariko buri gihe biriya bihe nyine bikunda kungarukira mu nzozi by'ukuntu banshimuse n'ukuntu bari baranziritse. Iyo nkigera ku buriri nibyo bita ntangira nyine kurota nkashikagurika, mbese ntabwo njya nsinzira neza rwose. Uyu mushuti rero ahita amubwira ati noneho wagize n'amahirwe kuba uriya musore nyine Bariti ari hano. Tracy rero ahita yijijisha ariko yaragize agaseka ati nibura nabyo biramfasha kubera yuko nyine nzi yuko ari hariya, nibura ndasinzira ntabwo nyine bimeze nk'uko byari bimeze mbere. Mu gitondo rero Tracy arabyuka maze yaba agiye ku modoka ngo ajye ku kazi agahita abona Bariti nawe yarasohotse, ahita amubaza ati wari ugiye se? Bariti ati yego, nari ngiye nyine hantu bubaka kubera yuko nahabonye ikiraka. Naho rero Tracy ahita amuhamagara ati hari ikintu nari natekereje ko naguha nyine akazi maze ukaba nyine umushoferi wanjye. Bariti rero ahita amubwira ati ndumva twabishyira mu cyumweru gitaha nkabanza nkajya gusezera nyine hariya hantu nakoraga. Tracy ahita amubwira ati natekerezaga ko ngiye nyine kuzajya nguhemba ibihumbi 100. Naho rero Bariti akibyumva ahita amubwira atumva mbabarira rwose ndakwinginze, ahubwo dutangire kano kanya kubera yuko hariya nyine nzaba mbasezera nyuma. Abatekereje ukuntu ubundi yajyaga akorera 1500 maze akibaza ukuntu agiye gukorera 100,000, noneho ari no kwirirwa yitwariye imodoka nta bintu yirirwa aterura, akumva rwose ayo mafaranga ntabwo yayayitesha dore ko aba ari menshi. Naho rero Tracy ahita amubwira ati ngaho genda uhindure imyenda. Uyu musore aba yambaye kamambiri, yambaye jeans ndetse na t-shirt. Uyu musore ahita amubwira ati we nta kibazo, ubu ngubu rwose meze neza twagenda. Naho Tracy ati wambaye utyo? Uyu musore arireba maze agahita amubwira ati rega nta kintu na kimwe cyo kwambara mfite kubera ko nyine amavarisi yanjye barayatwaye, ni ibi byonyine mfite, ubwo rero rwose nta yandi mahitamo mfite. Tracy ahita amubwira ati okay nta kibazo noneho, maze agahita amuhereza urufunguzo rw'imodoka. Bahita bajya mu modoka rero bagatangira kugenda. Mu kanya gato bari mu muhanda Bariti abona umusore n'umukobwa baba bibereye kumwe maze akagira ngo uyu mukobwa nanita dore ko aba ari kumuturuka inyuma, ababona bameze kimwe neza. Ahita ahagarika imodoka maze Tracy akamubaza ati kuhagarika imodoka kandi bigenze bite? Ntabwo rero kano kanya Bariti aba ari kubasha kumwumva. Ahita afungura urugi yihuta maze agahita agenda agakomanga ku bitugu by'uyu mukobwa. Agihindukira rero ahita asanga nyine ataranita, nyamara sheri we yenda gukubita Bariti ati nta soni urakora ku mukunzi wanjye, wowe uri muntu ki? Ati mumbabarire nibeshye. Bashaka rero kurwana, ni nako kandi Tracy aba akomeza guhamagara Bariti ati ntakererewe ngwino, atari ku wundi usimpaye akazi umusazi ko ndeba rwose wagira ngo warasaze. Bariti rero asubira mu modoka maze Tracy agahita amubaza ati hari habaye iki gituma uhagarika imodoka kuriya? Bariti ati mbabarire nari nketse ko uriya nyine ari umu ex wanjye. Naho rero Tracy ati none se ubwo koko urumva ibyo bintu bisobanutse? Umu ex wawe urumva ari we wari ukwiye gutuma uhagarika imodoka gutya? Ntabwo rero abazi nyine ibya Bariti ndetse n'uyu mu ex we bari kuvuga, ntabwo abazi yuko ari bo bamutwaye buri kimwe cyose yari afite mu buzima. Bariti yaramubwiye ati mbabarire ntabwo bizongera. Tracy rero amubwira ati ikindi kandi uzanyibutse ngo amafaranga maze ujye kugura imyenda ihagije kubera ko rwose utu twenda wambaye natwo turi kumbangamira. Ntabwo byaba ari byiza bagiye babona umushoferi wanjye yambara utwenda tumwe buri munsi, noneho kandi utwenda tutanashinga. Umunsi wakurikiye rero ku mugoroba baba bari mu nzu maze bakumva umuntu arakomanze cyane. Bariti rero ajya kureba maze akirunguruka agahita abona ni mama wari gukomanga. Ubwoba buramwica akabura icyo gukora, ahita agaruka yihuta maze akababwiye Tracy ati ndifuza rero kugusaba serivisi. Naho rero Tracy ati ubwo kandi ntubuze ikindi kidega wakoze? Bariti rero amubwira ati hoya rwose ntacyo nakoze, ahubwo nyine mama wanjye araje avuye mu cyaro. Naho rero Tracy ati none niba aje
genda nyine muhite mujyana kubera ko n'ubundi ntabwo nyine mwese mwaba hano. Naho rero Bariti ati nyine ndifuza nyine ko wamfasha kubera yuko mama wanjye ntabwo nigeze amubwira yuko njya kujya muri rwa rugendo, numvaga nzamutungura, hanyuma rero ntabwo nyine nifuza yuko yamenya ko atari njye ngifite buri kimwe hano, sinifuza ko abimenya. Naho rero Tracy ati none se wowe nyine urumva twakora iki? Naho rero Bariti ati ndifuza ko nyine twamubwira yuko wowe uri inshuti yanjye waje kunsura. Tracy atari kubona ugira ubwenge, wumva wuzuye njyewe mu nzu yanjye mvuge ko ndi umushyitsi naje kugusura, ariko urumva ibibazo byawe nabyikorera nkabirangiza. Genda rero umubwize ukuri, umubwire ko nyine byose uko byagenze. Naho Bariti ati hoya, mama wanjye aramutse amenya ibi byose yakwicwa n'umutima. Tracy rero ahita amubwira ati ngaho ugenda ufungure ataramara rwose guca urugi rwanjye kuko ndumva ari hafi kurukuraho. Naho rero Bariti ahita amubwira turakoze cyane. Aragenda rero akamufungurira akamwakira, maze agahita amubaza ati ariko se mwana wanjye byagenze bite ko udaherutse kunsura? Nta kumpamagara naraguhamagaye ndakubura, kubera iki utakiza kundeba? Gusa nyine buriya kuba utaraje nanjye binteye imbaraga zo kuza kukureba. Muri ako kanya rero Tracy nyine ahita asohoka, maze mama we agahita amubwira ati mwana wanjye rwose nari narayobewe impamvu utakiza kunsura, ariko ndayibonye kandi rwose nsanze iyi mpamvu yatumye utagaruka kundeba ari impamvu nziza nta kibazo. None se uyu mukobwa mwiza usa n'umumarayika ni uwa hehe? Naho Bariti ati uyu mukobwa mwiza ni umushuti wanjye, mama we yaramwishimiye maze ahita amuhobera akajya amukora mu misatsi, ati uri mwiza cyane, atuzi ko usa n'umumarayika. Tracy rero wari wanarakaye kano kanya yari ari guseka kubera ko uyu mukecuru nyine yari afite umutima mwiza, noneho ari kumubwira neza cyane ati ni ukuri mwana wanjye, mbonye impamvu nyine Bariti wanjye atarakiza kundeba ni ukubera ko nyine yari agufite, gusa nyine ndamubabariye kano kanya kuko nsanze impamvu yamubujije ifatika. Tracy rero yari ari guseka, ntabwo rwose yari akirakaye kano kanya. Binjiye mu nzu rero maze batangira kuganira, dore ko nyine uyu mukecuru yari azi no kuganira cyane. Yaganirije Tracy maze Tracy aragenda aramwishimira cyane. Baramwakiriye rero bazana amafunguro nyine, gusa ntabwo Bariti yagombaga kuza gusangira nabo ku meza, dore ko nyine yakoraga ibishoboka byose ngo baticarana ku meza, cyane cyane ko yafataga Tracy nkaho nyine ari nyirabuja. Yarakoraga ibishoboka byose akaba atakwicara hano ku meza. Bariti rero mu masaha y'ijoro yabwiye nyine Tracy ati ikindi kibazo rero kimwe kandi gikomeye gihari ni uko nyine mama wanjye naza kubona n'ubundi tutarara ahantu hamwe, sinzi rwose ukuntu yabitekereza. Ubwo rero ni byiza yuko naza mu cyumba cyawe. Naho rero Tracy atari ko rwose ibibazo ufite sinzi ko nabikemura ngo mbirangize, ati wowe mu cyumba cyanjye uze kumbangamira, ati gusa nyine nta kibazo uze, ariko uraryama hasi, urasasa ishuka hasi aba ariho uryama. Bariti yaramubwiye ati nta kibazo rwose ndaharyama. Uyu munsi rero mu masaha y'ijoro cyane Bariti yagiye kumva yumva uyu mukobwa atangiye kurota nabi, ati wandetse mwandetse koko mwampaye amahoro, ariko mwandetse nkigendera. Yakomezaga avuga gutyo ari nako kandi ari kwigaragura mu buriri cyane, ibyunzwe byamurenze, ubwoba ari bwose. Yaragiye rero aramukomanga maze aramubwira ati humura nta kibazo. Uyu mukobwa yahise amufata aramukomeza, ariko nyine yari ari mu bitotsi n'ubundi. Bariti rero nawe yaramufashe maze nyine arongera aramuryamisha amaze kongera gusinzira. Yarongeye rero asubira handi hasi arongera ariryamira. Ku munsi rero wakurikiye Tracy yari ari kureba filime, yari ibintu n'ubundi byerekeranye n'amategeko, ari kuyireba maze abona na mama kandi wa Bariti nabo rwose yakurikiye, ndetse nyine ari no kumubwira ati iyi seri ndayikunda cyane, ari kumubwira nyine uko iyi seri iba yaragenze. Naho rero Tracy arumirwa ati none se iyi seri nawe urayikunda? Mama wa Bariti ati cyane. Naho Tracy ati ni ubwa mbere mbonye umuntu uyikunda, atuzi yuko
umushuti wanjye ndetse nawe rwose turanakorana, nawe yize amategeko ariko arayanga ntitujya tuyirebana, ni ubwa mbere mbonye umuntu tuyirebana. Yahise amubaza ati none se ni gute nyine waba wishimira seri nk'iyi ngiyi irimo ibintu by'amategeko ku bundi abantu bose baba bumva bibabihiye? Naho rero mama wa Bariti yahise amubwira ati nyine kera rwose nigeze kwigaho amategeko, hanyuma rero ngeze mu wa mbere ababyeyi banjye baje kwitaba Imana, nasigaranye na musaza wanjye. Kwiga rero byarananiranye kuko nyine nta bushobozi twari tugifite, byabaye ngombwa yuko mva mu ishuri ntashoje kwiga. Gusa nyine iyo ndi kureba iyi seri nibura mba numva ndi gusubirana imbaraga, maze nibura akabasha kwitoza nyine ibintu ntabashije gukora, nibura mbasha kumera nkaho rwose ndi kubikora cyangwa se ndi kureba uko bikorwa, mba numva nyikunze cyane. Naho rero Tracy yahise amubwira ati ihangane, ndabyumva rwose ko bitari byoroshye mu buzima, nyine ibibazo rwose ntibibura ariko ihangane. Bukeye rero barabyutse maze basanga mama nyine wa Bariti yamaze gutegura amafunguro, yari yateguye neza cyane, maze ahita abwira nyine Tracy ati ni karibu ku meza. Yamusukiye akaji maze amuha n'ibyo kurya. Naho rero Bariti we yakomeje ahagaze, mama we yaramubwiye ati ngwino ku meza nawe ufate ibya mu gitondo, kuko Bariti atagombaga kwicarana na Tracy uko byagenda kose. Yahise abwira mama we ati mama uyu munsi nafunze ntabwo ndi bufate amafunguro. Naho rero mama we ati ariko rwose Tracy yaraguhinduye neza neza, noneho usigaye ugira imico myiza, usigaye wibuka no gufunga. Naho rero Bariti ati cyane rwose. Mama rero wa Bariti yabwiye Tracy ati ariko natangaye rwose, igikoni cyawe ibintu byose biba biri ku murongo. Ati nyine natekereje ukuntu nanjye igikoni cyanjye ariko kuriya kiba kimeze, ati ariko nibajije ukuntu washobokanye rwose na Bariti kubera ko ari umunyakavuyo, we na papa we bari abanyakavuyo cyane. Ati ku buryo iyo papa we yajyaga mu gikoni cyanjye yasigaga ibintu byose yabyinyagije, ku buryo byabaga ngombwa yuko nongera ngasubirayo ngakora amasuku. Ndibaza rero ukuntu rwose ubanye nyine na Bariti. Naho rero Tracy yahise nyine amwenyura, atumva atajya afata igikoni cyanjye maze akakigira muri puberi neza neza. Mama we ati rwose nuko nanjye nabyiboneye ko rwose ariko byaba bimeze nkurikije ukuntu ibintu byawe biri ku murongo. Gusa nyine Tracy kano kanya noneho ntabwo yigeze yitonganya ngo umuntu yamugiriye mu gikoni, kuko yasubiye yasanga neza ibintu biri ku murongo nk'uko yari yabisize. Mama we rero yaramubwiye ati rero kugira ngo buriya uzabashe nyine kumujera, uzajya umureka agenda ajya mu gikoni maze ibintu abinyanyagiza uko abyumva, ateke, hanyuma namara kubinyanyagiza wowe uzajya usubira inyuma ugende umukoresha amasuku, umwereke ibintu byose uko bigomba kugenda, umwereke ibyo ari bwoze, umwereke aho ari bubishyire, noneho nyine umukoreshe. Ubutaha nasubira mu gikoni ndabizi neza ko azabishyira ku murongo. Nuko nyine najyaga ngira papa we kandi byarangiye amenye kubishyira ku murongo. Nyine aba bagabo nuko bameze, gusa tugomba nyine kumenya uko tugomba kubatwara. Mama rero wa Bariti yari umumama mwiza cyane, ku buryo noneho Tracy yatangiye kugenda rwose yishimira uyu mumama. Bamaze rero gufata amafunguro maze nyine bagiye gusohoka, Bariti agiye kujya gufungura umuryango, mama we yaramubwiye ati injira mu modoka nta kibazo muhungu wanjye, ndabafungurira umuryango. Bariti rero yabanje kubyanga ndetse na Tracy, ariko mama wabo arababwira ati nimwinjire mu modoka. Yabafunguriye imiryango binjiramo, maze aragenda afungura portaye barasohoka. Bakirenga rero umuryango, Bariti yahise abwira Tracy ati ndakwinginze ubabarire mama kuri buri kimwe, umubabarire kubwo kujya mu gikoni cyawe, umubabarire kandi kubw'ibibazo byose yaba yateje. Mama wanjye nyine ni kuriya, gusa nyine yigirira umutima woroshye, niyo mpamvu nkomeza kumubumbatira ngo atagira ikibazo. Naho Tracy yahise amubwira ati ndi kwibaza ukuntu waretse mama wawe agafungura umuryango. Bariti yahise amubwira ati rero mama wanjye biriya rwose ndabimenyereye mu muryango wacu, ni kuriya tumeze. Ntabwo mama wanjye ajya yita ngo nyine uri mukuru cyangwa uri mutoya. Iyo byerekeranye n'akantu ko gukora aragakora rwose nta kibazo. Rero narabimenyereye, niyo mpamvu namuretse maze akabikora kuriya.
Tracy yahise amwenyura maze ahita abwira Bariti ati uri umunyamahirwe cyane rwose kuba waragize umumama nk'uriya. Bariti yaramubwiye ati urakoze cyane. Bariti rero yararaga nyine yicaye ari gushaka, ariko ari mu binyamakuru ari kujya asoma kugira ngo arebe ko yabona akazi. Yifuzaga kuba yabona nyine akazi keza kurenza ako yakoraga. Umunsi umwe rero mama we nyine yakomanze ku cyumba cyabo, bahita bafungura maze arababwira ati narinje gutira Tracy akantu ko mu mutwe kubera ko akanjye kacitse kandi ndifuza gukaraba, ndumva nyine nifuza kumva rwose uburyohe bw'amazi ndi kuyakaraba. Tracy rero yaragiye maze arakamushakira maze ahita akazana arakamuha. Yaramubwiye ati mama kandi nyine uze kurara haryana. Igihe namubwira agaseka. Amaze kugenda rero uyu umusore nyine Bariti yahise amubwira ati ariko Tracy neza wagira ngo uri umukinnyi wa filime, urabona ukuntu bino bintu bikina ukagira ngo ni ibya nyabyo. Naho rero Tracy yahise amubaza ati mbikina? Ati urakeka se naba ndi gukinisha mama wawe? Ntabwo rwose ndi kumukinisha habe na gato. Naho rero Bariti ati cyane nyine, ati none se ntabwo uri kumukinisha ntuba wigira nyine nk'aho umukunda, ariko atari ko bimeze kubera nyine ukuntu uba uri kumbwira nabi n'ibiki. Naho rero Tracy ahita amubwira atumva rero nkubwire kuri mama wawe ho rwose ntabwo ari imikino, nta nubwo aribyo nigirisha. Mama wawe ndamukunda ndetse cyane kubera ko mama wawe ni umubyeyi mwiza, ni umubyeyi mwiza cyane, ndetse rwose mba numva mfite ishyari kuba atari mama wanjye. Aho rero rwose ntugire ngo harimo imikino, wowe dushobora kuba tutumvikana, ariko nyine kuri mama wawe ho rwose ni ibya nyabyo. Yahise ajya mu buriri ariryamira maze Bariti asigara ari kwibaza ukuntu nyine uyu mukobwa yishimira mama we bya nyabyo. We yari yagize ngo nyine ni imikino, ni ukwijijisha no kumwereka ko amwishimiye ariko atamwishimiye. Bwarakeye rero maze ajya ku kazi. Yabwiye rero wa mushuti we atari kumva nkubwire mama wa Bariti n'umwana mwiza ntabwo ushobora kubyemera, ubundi nyine uriya mubyeyi azavamo nyirabukwe mwiza. Gusa nyine mba nkeka ko umuntu wese yakwifuza kugira nyirabukwe nk'uriya mubyeyi. Ati ni umwana mwiza ntabwo ushobora kubyumva. Ati turaganira turebana filime, arantekera akantegurira akantetesha, atakambwira neza. Ati ni ubwa mbere ndabonye nyine umubyeyi w'umwana mwiza cyane. Uyu mushuti we ahita amubwira ati hanyuma ubwo uri kureba hehe? Wafatiyeho ko nyine ubu ngubu rwose Imana wabona nayo yarakurebye ikabona ikeneye umuryango. Reba ukuntu nta muntu n'umwe wagiraga ajya gusa kugusura, ukuntu nta babyeyi ugira, none reba Imana yakuzaniye umusore na mama we. Ubwo se urumva nyine utagomba gufatiraho maze nyine ugatangira gukundana na Bariti, ndetse nyine uriya mubyeyi akazakubera nyokobukwe ko wumva ni nyokobukwe mwiza. Naho rero Tracy ati ariko nawe rwose uhita wihutisha ibintu. Ati ibyo ngibyo ntabwo nyine byashoboka. Ati wowe se koko urabona twakundana na Bariti? Uyu mushuti wese amubwira ati none se waretse nkiyizira nanjye nkibera iwanyu maze ngatangira kwimenyereza uwo mumama ndetse na Bariti, ubundi nyine Bariti akazibera umugabo wanjye, noneho nyine uwo mumama nawe akazaba mabukwe. Ko numva neza neza uwo ngo ari mabukwe y'inzozi zanjye. Ndumva mu mabukwe neza ari we njya ndota. Uzi ukuntu kugira ngo ubone mu mabukwe mwiza bigoye, none wowe uramwiboneye uri kumwitesha. Tracy rero amubwira aseka cyane ati mbabarira rwose reka dukore akazi. Gusa uyu mushuti we yaramubwiye ati Tracy ntakubeshye warahindutse kuva nyine bari abantu baza mu rugo rwawe, usigaye uza ku kazi uri guseka, uba ubona wishimye, uba ubona ufite umunezero ntazi ahantu ukura. Nawe Tracy ati ntaseka, kandi umukecuru aba yabyutse ari kuntegurira amafunguro akamperekeza ku modoka. Ati ntakubeshye nyine, ati nsigaye mbayeho neza. Ati ahubwo mba ndi kwibaza baramutse bagiye uko nabigenza. Ati ntakubeshye iriya nzu sinakongera kuyiraramo. Bari mu modoka rero agatelefone ka Bariti karasonnye maze Tracy ahita amwitegereza, ntabwo yari azi ko afite telefone. Bariti rero yaritabye maze asanga ni ahantu yadepoje nyine bari kumuhamagara ngo azaze gukora ikizami. Yavuye kuri telefone
maze Tracy ahita amubwira ati ufite agatelefone keza. Naho rero Bariti ati urakoze cyane, ati nagerageje kuba nshatse agatelefone nubwo kaba koroheje kugira ngo nyine ahantu hose nirirwa ndepoza bajye babasha nibura kumpamagara. Naho rero Tracy yahise amubwira ati ni ukuri ndeba rwose umuhate ushakana akazi, ukuntu urara wicaye uri mu binyamakuru uri gushaka akazi, maze rwose nkumirwa. Bariti rero yaramubwiye ati ngomba gukora ibishoboka byose maze nkabona akazi, kubera ko ntabwo ngomba gushyira amaboko mu mufuka, ntabwo rwose byashoboka, uwo si njyewe. Tracy rero yaramubwiye ati komereza aho kandi rwose kuhaje mu byo ukora byose. Uyu munsi rero ku mugoroba mama wabo wabonaga ibinyamakuru byinshi cyane muri runo rugo yahise ababwira ati gusa nyine ni uko mbizi ko mwese mufite akazi, naho ubundi umuntu utabizi yagira ngo hano hari nk'umuntu uri gushakisha akazi, kubera ukuntu nsanga nyine bakasemo utuntu twose twerekeranye n'uturi kuranga akazi. Bararebanye rero Bariti ndetse na Tracy, ariko nyine baraceceka, bahise batangira kumujijisha, maze Bariti atangira kumubwira nyine ibindi yirengagiza ibyo ngibyo bavuganaga. Umunsi umwe rero batashye bananiwe rwose mu buryo bugaragara, maze bakicara muri salo mama wa Bariti yahise amubwira ati ariko se mwana wanjye ko mbona rwose utazi gufata neza umugore wawe, reba nawe ukuntu ananiwe, ntabwo wowe ubibona ko afite umunaniro, mukorere ka massage mu bitugu umumase ku ijosi maze rwose aruhuke. Naho rero Bariti yagize ubwoba, yatekereje ko ari ugukoza intoki ze kuri uyu mukobwa, maze umutima wenda kumuvamo, ndetse na Tracy nawe byari uko, ati hoya nta kibazo mama, meze neza rwose nta kibazo. Naho rero mama wa Bariti atumva muhungu wanjye, ntabwo ari njye ugomba kukwigisha uko ufata neza sheri wawe, gira vuba haguruka, genda umukorere ka massage ku ijosi. Yarahagurutse rero maze aragenda ahagarara inyuma ya Tracy. Yatangiye rero kumukorera ka massage, maze mama wa Bariti agahita abwira Tracy ati reka rwose bagukorere ka massage maze wumve uruhutse. Nyamara Bariti yatangiye kumukorera ka massage, maze Tracy nawe rwose atangira gutwarwa, yatangiye kugenda yirekura, maze arareka uyu musore amukorera massage umwanya munini ushoboka rwose. Yumvise aruhutse, yumvise ameze neza, maze ahita abwira Bariti ati urakoze cyane, nyamara ibi yari abivuze bivuye ku mutima, ntabwo ari bya bindi nyine byabo byo kwijijisha. Yumvaga ashimishijwe n'aka massage bamukoreye. Iri joro rero baryamye, Bariti yagiye kumva yumva n'ubundi Tracy atangiye nyine kongera kurota inzozi mbi, noneho yari ari gusakuza cyane. Bariti rero yahise agenda maze aramwegera ku buriri, nyine yaramufashe aramufata nyine amera nk'umuhobera. Tracy rero yahise atangira gutuza kubera ko yumvaga nyine ahari afashe nk'umuntu. Bariti yabonye asinziriye maze ashaka kumurambika ku buriri gakeya, Tracy yahise yongera aramufata aramukomeza. Bariti rero yakomeje kumufata gutya maze birangira nawe udutotsi tumutwaye. Tracy rero yasinziriye ameze nk'uhobereye Bariti amuryamye mu gituza. Yongeye rero kwicura mu gitondo, maze arebye ahita asanga yararyamye mu gituza cya Bariti. Yahise yishikanuza maze abatangiye gukubitagura Bariti ati nta soni urifata ugashaka kumfata ku ngufu, nari mbizi rwose ko aricyo cyakuzanye hano, nari mbizi ko aricyo kikugenza, nta soni. Naho Bariti ati hoya rwose ntabwo nabikora, sinanabitekereza, ngewe mfata umukobwa ku ngufu, ibyo ngibyo rwose niyo byaba ari mu nzozi ntabwo byashoboka. Tracy rero yakomeje kuvuga, maze Bariti ahita amubwira atumva rero ntabwo nzi ikibazo ufite, sinzi icyo wabaye, sinzi n'ibigutera ubwoba, sinzi ibituma urara ushikagurika, ariko ikintu kimwe nshatse kukubwira ni uko rwose ntigeze ngerageza kugufata ku ngufu, ahubwo nyine nagerageje guhagarika inzozi mbi rwose wari uri kurota, kuko nabonaga ufite ubwoba bwinshi. Yahise yisohokera rero ameze nk'uwivumbuye. Umunsi rero wakurikiye, noneho Bariti ntabwo yigeze ajya kuryama handi hasi yaryamaga, ahubwo yaragiye aryama muri salo mu ntebe. Tracy rero yarakangutse maze areba Bariti aramubura,
yaje muri saro asanga uyu musore aryamye mu ntebe. Yahise amubaza ati kubera iki uryamye aha ngaha? Naho Barita ati none se wagira ngo njye kuryama hanze mu kazu k'umuzamu? Tracy ati kubera iki? Ati hoya, ati ni kukubaza impamvu ahubwo uyu munsi utaryamye mu cyumba. Barita yaramubwiye ati hoya, ntabwo rwose nshaka yuko wongera kunshinja ibintu ntakoze, ntashobora no gutekereza gukora. Genda wiryamire, njyewe ndarara hano nta kibazo, kubera ko rwose ibintu wanshinje byanteye ubwoba. Tracy rero yaramubwiye ati umbabarire, ariko ahita nyine yisubirira mu cyumba kuko Bariti yari yamubwiye ati sinshobora kuhagaruka. Bariti rero yakomeje kuzajya depoza, ari nako bamuhamagara akagenda agakora ibizamini. Yabonaga yabitsinze rwose, ariko akazi bakarenga bakagaha undi. Ku nshuro ya nyuma rero akazi bagahaye undi muntu, maze bamwandikira email bamubwira ko bitagishobotse, dore ko bamwandikiraga nyine agasomera kuri mashine ya Tracy. Tracy yamubajije uko byagenze, maze Bariti ahita amubwira ati ntako byagenze rwose, ikigaragara cyo sinzigera mbona akazi na rimwe, nkora ibizami kandi nkabikora neza, ariko bakarenga akazi bakagaha abandi. Ahari ndi ikivume, ahari naravumwe, ahari sinkwiye kubona akazi keza. Naho rero Tracy yaramubwiye ati wowe wivuga gutyo, ntabwo wavumwe, umuri igihe kizagera maze ubona akazi. Ati se ubundi mbere ubundi wakoraga iki? Naho rero Bariti yahise amubwira nyine akazi yakoraga. Tracy yahise amubwira ati yego, nubwo nyine ntaziranye n'abantu benshi, ariko ndakeka muri ibyo bintu wakoraga n'ubundi nakongera nkashaka umuntu maze nkareba ko nazongera nkakubonera akazi. Bariti rero yaramubwira ati ibyo byose se wabikora? Ati rwose niba wabikora wamfasha nta kibazo, ariko niba ari kubw'impuhwe uzabyihorere. Naho Tracy ati hoya, ntabwo ari kubw'impuhwe, nuko nyine mbona ko ushaka akazi kandi wagashobora. Bari kuvugana ibi rero mama wabo yahise yinjira, maze ahita amenya yuko burya bwose Bariti nta kazi afite. Yahise ababwira ati ariko se bana banjye, iki gihe cyose mwari mubizi neza yuko nta kazi Bariti afite, maze nanjye nkaba nicaye hano njye icyo nshaka nk'icyo nshaka namwe mukanyihorera, kandi mu by'ukuri nta mafaranga ari muri runo rugo. Naho rero Tracy yahise amubwira ati wowe rwose mama si ibyo, amafaranga ntabwo ari ikibazo, amafaranga rwose arahari. Naho rero mama nyine wa Bariti yahise abwira Tracy atumva mwana wanjye nkubwire, ejo mu gitondo uzabyuka ufate varize, nanjye mfate varize maze twigendere, kubera ko ntabwo twakomeza rwose kuba muri iyi nzu idafite ikintu na kimwe. Bariti rero yagiye kuvuga aterega n'iyi nzu uri kuvuga ni iya Tracy, maze Tracy ahita amutanga mbere. Yahise amubwira ati hoya rwose nta kibazo, urumva nyine Bariti turakundana. Hanyuma rero kuba yaba rwose nta kazi afite ntacyo bitwaye, ngomba nyine kugumana nawe muri bino bibazo maze tukabifatanya. Bariti yarumiwe noneho ukuntu Tracy kano kanya amufashije, akamufasha nyine kumudefanda. Bariti rero yahise abwira mama we ati hanyuma rero buriya n'iriya modoka tugendamo ntabwo ari iyanjye, ahubwo nyine ni iya Tracy, kubera ko njyewe nta modoka ngifite. Mama we rero yaramubwiye ati mwana wanjye ni ukuri ndumva rwose ari ibibazo, gusa ndibaza impamvu utabimbwiye mbere. None se ubu ngubu ubasha rwose kwita ku mukunzi wawe kandi nyine nta mafaranga ufite? Tracy ati rwose mama ndanyuzwe, nta kibazo na kimwe mfite, umura rwose anyitaho kandi nta kibazo. Mama wabo rero yamaze kumenya situwasiyo uko imeze, maze umunsi wakurikiye arabyuka afata varize ze, yarabasezerera avuga ati ndatashye. Tracy rero byaramubabaje, maze ahobera uyu mama yanga kumurekura. Yaramubwiye ati ndakwinginze witaha, winsiga rwose, sinifuza gusigara njyenyine, nari maze kumenyera umubyeyi muri iyi nzu. Mama rero wa Bariti yaramubwiye ati wowe ngomba gutaha, ngomba gusubira mu rugo. Naho Tracy ati rwose mama njyewe nta babyeyi ngira, nabaye muri oroferina mva muri imwe njya mu yindi, ntabwo nigeze urukundo rw'ababyeyi. Hanyuma rero kuva waza muri iyi nzu ibintu byarahindutse, niyumva nkaho mfite umumama, warankunze urabinyereka, wanyitayeho makeya, none rwose sinifuza ko wagenda, ndakwinginze buretse gatoya basi nkomeze nigirire ibyishimo byo kuba mfite umumama iruhande rwanjye, ubu rwose ngufata nka mama wanjye. Mama rero wa Bariti yaramuhobereye, maze aramubwira ati mwana wanjye sinamenye ko ari uko bimeze, ariko ndabikwemereye kuba ndetse gutaha
nubwo n'ubundi ariyo maherezo, ariko nibura kuri iyi nshuro nyine reka mbe ndetse kugenda. Tracy rero yaramushimiye maze aramubwira turakoze cyane. Yagiye ku kazi rero maze abwira wa mushuti we atumva ntakubeshye nsigaye nkunda mama wa Bariti ku buryo mufata nka mama wanjye. Naho rero uyu mushuti we ati hanyuma se umuhungu? Naho rero Tracy ati umuhungu we rero nawe nyine nta kibazo rwose dufitanye, mba numva nyine nta kibazo kuko ni umwana mwiza nawe buriya cyane, nuko mbere nari ntaramumenyera. Uyu mushuti we rero yahise amubwira ati ariko rwose ndifuza yuko mwazicara maze reka ukanamenya ibibazo byamubayeho ukamenya neza uko byagenze. Naho rero Tracy yaramubwiye ati yego nibyo. Uyu munsi rero atashye yabwiye nyine Bariti ati ndifuza ko wambwira ukuntu byakugendekeye. Bariti rero yamubwiye byose, ukuntu nyine umusheri we ndetse na musaza we ari bo bamwibye bakamwiba buri kimwe cyose, ariko yagarutse hano nta hantu na hamwe afite ho kujya. Tracy rero yaramubwiye ati bihorere, humura nta muntu ujya ukora icyaha ngo ahere gutyo, byanze bikunze bazafatwa kandi nzababona rwose mu rukiko uko byagenda kose, wowe ntuhangayike. Gusa nanone ntutekereze ko hari icyo bagutwaye cyane, kubera ko uracyafite ubuzima bwawe, uracyafite amaboko yawe n'umutwe wawe. Ndakeka rero ko n'ubundi uzakomeza ugatera imbere ndetse uzabona n'ibindi bintu. Umunsi umwe rero Bariti aba yagarutse kuryama hantu nyine yaryamaga hasi, maze Tracy akongera akarota nabi. Uyu munsi noneho arasakuza cyane, maze Bariti n'ubundi kwihangana bikanga, akongera nyine agasubira kumukomanga. Tracy yarongera aramusimbukira maze aramufata. Gusa kano kanya noneho bwo yari yakangutse, yahise amubwira ati Bariti urakoze cyane ni ukuri kuba rwose uri hano, kubera yuko nkora ndota inzozi mbi. Yatangiye kumubwira uko byagenze kugira ngo nyine atangire kurota inzozi mbi. Yaramubwiye ati bigeze kunshimuta rero nyine kubera ukuntu icyo gihe bambabaje cyane ntabwo bijya bimba mu mutwe. Bariti yaramwihanganishije aramubwira ati komera ni ukuri. Naho rero Tracy yaramubwiye ati kandi warakoze rwose kuba uri hano, kubera ko nibura biramfasha buri gihe iyo ntangiye kurota nabi uba uhari, maze rwose ugatuma nongera nkamera neza. Tracy rero yahise abaza Bariti ati none se kubera iki ushaka yuko tubwira mama wawe ukuri kose? Urumva se urambiwe nyine kuba uri en couple nanjye? Naho rero Bariti yahise amubwira ati hoya ntabwo rwose nabirambirwa, kubera yuko uri umukobwa mwiza, buri muntu wese yakwifuza kugira umugore nkawe, umukobwa uzi ubwenge, mwiza cyane, umukobwa kandi ugira umutima mwiza. Naho rero Tracy yahise amubwira ati none se ni gutyo mbona, ubona ndi mwiza niko ubibona? Naho Bariti ati yego rwose uri mwiza ku buryo n'umuntu utareba yabimenya, niyo waba uri impumyi wamenya rwose ko uri mwiza. Tracy rero yarasetse maze rwose aramubwira ati ntabwo nari mbizi. Ati none se kubera iki nyine utajyaga ubimbwira ko ndi mwiza? Naho Bariti ati nahoraga nyine mbitekereza ariko nkabona sinabona aho mbihera mbikubwira, gusa nyine wowe gusa ujye ubimenya. Naho rero Tracy yahise yitegereza Bariti maze ahita amubwira ati ahubwo se urabyumva ute turamutse tuvuye muri couple y'ikinyoma maze tukajya muri couple ya nyayo? Bariti rero byaramutunguye, ntabwo yari yiteguye ko rwose uyu mukobwa yamubwira ibi. Tracy wari uri kuvuga ibi yahise amwegera maze atangira kumusoma. Bariti rero yarirekuye maze rwose barasomana. Yahise amubwira ati none se Tracy ibi bintu nyine ukoze wari wabitekerejeho? Naho Tracy ati ntabwo nabitekerejeho, ahubwo maze igihe mbitekerezaho, rwose nanjye ndakwishimira ndetse ndanagukunda cyane. Bariti rero yariruhukije maze ahita yongera aramusoma ati nanjye ndagukunda cyane kandi rwose ndakwishimira. Hashira iminsi rero abari mu masaha y'igitondo, Tracy aba akiryamiye maze Bariti akinjira mu cyumba azanye nyine amafunguro ya mu gitondo. Araza agasanga Tracy aracyasinziriye,
yatangiye kumusoma rero mu gahanga, ku matama, ahantu hose amubwira ati sheri kanguka, kanguka rwose hakeye. Tracy rero yarakangutse maze ahita amubwira ati rukundo rwanjye meze neza. Naho rero Bariti ati yego rwose meze neza. Ati wasinziriye neza? Ati warose iki? Maze Tracy ati hari ikindi narota se? Ni wowe naraye ndose. Bariti rero yarongeye amusoma ku gahanga maze ahita azana ya mafunguro yari yamuteguriye, ahita amubwira ati bya mu gitondo byawe nabizanye. Tracy akibikubita amaso yahise amubaza ati ni wowe wabiteguye se? Naho Bariti ati yego. Tracy yahise amubwira ati noneho rwose ubigira igikoni cyanjye ukuntu kimeze. Naho rero Bariti ati ntuhangayike nateguye, ariko mama wanjye yahise yongera akigira neza aho mu rugo kimeze neza. Bariti rero yahise abwira Tracy ati ariko hari ikindi kintu nifuza kugusaba. Tracy ati mbwira mukunzi ndakumva. Bariti yaramubwiye ati ndifuza yuko wazashaka rwose umuganga w'imitekerereze, kubera yuko ikigaragara cyo ntabwo umeze neza, nubwo wibwira ko umeze neza ziriya nzozi urota zitajya zirangira. Ikindi kandi uku kuntu buri gihe uhora uhangayitse ngo umuntu yakuvangiye ngo amabara y'imyenda nabi, ngo umuntu yagiye mu gikoni cyawe, ibi bintu ntabwo biri normale, ntabwo bisanzwe. Ukwiye rwose gushaka umuganga maze akakuganiriza ibi byose bigashira. Naho rero Tracy nyine yabanje kubyanga, ariko nyine Bariti aramubwira ati none se ntabwo ukeneye ko njye nawe tuzajya twenjoyinga ubuzima ariko udafite ikibazo cyo kuvuga ngo ibintu byawe byangiritse? Ntabwo ukeneye ko nzajya ngutegurira amafunguro udahangayikishijwe n'uko igikoni cyawe nacyanduje? Ntabwo ukeneye ko nzajya nkora muri firigo nkakuzanira ikintu udahangayikishijwe n'uko nabivanze? Ibi byose rwose bigomba gushira, maze njye nawe tukishimisha nta kindi kintu dufitiye ubwoba. Tracy rero yarabyumvise maze ahita abwira Bariti ati nta kibazo rwose mukunzi, wa mugani dukeneye kwisanzura, sinzi impamvu mpora mpangayikiye utuntu dutoya. Nibyo rwose nta kibazo, uzamperekeze maze njye kureba umuganga. Bariti rero yamusomye mu gahanga ati urakoze cyane. Nyuma y'iminsi mike rero mama wabo yarabasezeye maze babwira ko agomba gutaha noneho, kuko rwose hari ibintu byinshi bimutegereje mu rugo. Tracy ntabwo yabyumvaga, byabaye ngombwa ko Bariti amwicaza maze akamubwira ati rega urabona mama nyine afite ubundi buzima, hanyuma rero ubu ngubu ibintu bye byose byarangiritse, agomba kongera agataha, ahubwo yenda akazageza kudusura kenshi. Tracy rero yarabyumvise, ariko nyine yumvaga bimubabaje kuba uyu mubyeyi agiye kugenda. Bamuherekeza rero Tracy yaramuhobereye maze kumurekura biranga. Yaramubwiye ati mama ndagukunda cyane, gusa nyine uzajya ugaruka kudusura kenshi kubera ko turagukeneye mu buzima bwacu. Umunsi wakurikiye rero Bariti aba ari kugenda areba ama-email bamwoherereje, areba ko nyine nta email y'akazi irimo, maze agiye kubona abona ha hantu yakoraga kera bamwoherereje email bamubwira yuko bifuza ko nyine yagaruka kubakorera. Yavugije induru kwihangana biranga, maze Teresa amubaza icyo abaye. Yahise amubwira tumva tekereza ko ahantu nakoraga bongeye bakansubiza akazi kanjye. Tracy rero yarishimye biramurenga maze ahita ahobera Bariti ati nari narakubwiye ko rwose ibyiza biri imbere, byanze bikunze hari imigisha igutegereje. Bariti kwishima rero byaramurenze, ahita amubwira ati sheri nta kindi kintu dukwiye gukora uretse gusohoka tukajya guserebura, kuko ibi bintu birandenze, ibintu ntatekerezaga nibyo bimbayeho. Ati ariko ndakubwiza ukuri, urukundo rwawe ni urw'umugisha kuko ruri kunzanira n'indi migisha yose. Tracy rero yari asigaye ari mu byishimo bidasanzwe ku buryo yageraga ku kazi inkuru za mbere yabwiraga wa mushuti we ni iza couple ye ndetse na Bariti. Yamubwiraga ukuntu yishimye, ukuntu urukundo ruryoshye, ukuntu ibintu byose ari umunezero. Yabwiye rero uyu mushuti we ati ariko buriya rwose Imana izi ubwenge cyane, tekereza nk'ukuntu nahuye n'uriya musore, iyo bitaza kuba biriya ntabwo twari kuzigera duhura na rimwe, twahuriye mu bihe utamenya, ariko nyine buriya niko Imana yari yabigennye ko rero tugomba kuzahurira. Buriya yari iwe wanjye, ariko nyamara mubona bwa mbere sinabimenye. Uyu mushuti we rero yaramubwiye ati nahoraga nkubwira ngo ufatiraho maze ugakomeza wirebeshwa hirya, none ukwiriye kunshimira no kungurira akantu.
naho rero Tracy yaramubwiye ati umva, nta nubwo nzakugurira kamwe ahubwo nzakugurira twinshi. Umunsi umwe rero ari mu masaha y'igitondo, wa mushuti wa Tracy yaje yihuta cyane maze ahita amubwira ati umva, uyu nguyu si wa Anita wa wundi w'umu ex wa Bariti. Naho rero Tracy yakiriye nyine uru rubanza maze arareba ati ariko uzi yuko ari byo. Naho rero uyu mushuti we yahise amubwira ati tekereza ko bamufashe kubera ko ibintu yakoreye Bariti ntabwo ari we wenyine yabikoreye, ahubwo yabikoreye abasore benshi cyane, ngo nyine ubundi uriya musore yabeshyaga ngo afite agence ngo ujyana abantu hanze, yari umusheri we nta nubwo yari musaza we. Rero niwe bafatanyaga nyine kwescroka abantu, ngo yafataga rero umusore ufite amafaranga noneho nyine bagakundana igihe runaka, noneho nyuma y'igihe akamubwira ko rwose hari deal nziza yo kuba yajya hanze. Byanze bikunze rero yamukumvikaga maze uwo musore akagurisha ibintu byose afite, amafaranga ye agahita ayajyana, uwo musore agasigara ameze nka kuriya Bariti rero asigaye ameze. Tracy rero akimara kubona iki kirego yahise abwira nyine uyu mushuti we atumva, ndakeka Bariti biza kumurenga ukuntu uyu mukobwa baje kumufata bakamufatira ku bandi nawe yari ari kwescroka. Naho rero uyu mushuti wese amubwira ati cyane rwose, burya nta muntu ushobora kugira inabi ngo maze ihere, ikindi kandi uru rubanza ruri mu maboko yawe, ndakeka nyine noneho uzamubambisha neza neza. Naho rero Tracy yahise amubwira ati urabivuga urabizi, nzamubambisha ku misaraba urenze umwe. Barasetse rero maze bakubitana mu kiganza. Iyi nkuru rero niyo nyine Tracy yatashye ari kubwira Bariti, yaramubwiye ati kandi humura, kubera ko rwose uru rubanza niyo nzarukurikirana, wowe nyine iturize uzaba ureba icyo nzamukorera. Urubanza rero rwaje kuba maze nyine uyu mukobwa yaje kurutsindwa. Bamutegetse rero yuko nyine agomba kwishyura buri kimwe cyose abantu bose nyine yatwariye amafaranga, ahereye kandi kuri Bariti akamwishyura buri kimwe cyose nta faranga na rimwe asigaje. Ndetse kubera ko na wa musore nyine bafatanyaga bari baramufashe, ubwo bose nyine byabaye ngombwa yuko bongera bagasubiza amafaranga abamenye ko nyine bafashwe. Bariti rero rwose niwe wari uri ku mwanya wa mbere, bamusubije buri kimwe cyose bamutwaye. Uru rubanza rero baruvuyemo yabwiye Tracy ati cyakoze niba hari umunsi nishimye n'uyu nguyu, nifuzaga rwose kuzabona Anita ari imbere y'amategeko, noneho kuba ari wowe wari uri kumushinja numvaga ntako bisa, wamushinjaga nkagira ngo neza neza twari turi kumwe akora bino bintu byose, uzi ko wavuga ukavuga n'ibyo ntakubwiye. Nawe rero Tracy yarasetse ati cecekere, aka ni akazi kanjye kandi niyemeje ko buri mugizi wa nabi wese nzamushyira inyuma y'igikuta. Bariti rero aramubwiye ati ndi umunyamahirwe kuba narahuye n'umugore nkawe, uri umugore w'inzozi z'abasore benshi, ariko nyine nabashije kugutsindira. Naho rero Tracy ati cecekera, ahubwo ni njye munyamahirwe njye wakubonye. Iyo ntekereje ko ngufite mu buzima bwanjye mba numva nta bindi byishimo na bimwe nkeneye. Uyu munsi rero wari umunsi w'intsinzi, nanone wari umunsi wo guserebura. Bari kunywa rero bishimye bari kurya, Tracy yahise abwira sheri we nyine ati ariko rwose sheri, hari ikintu kimwe nshaka kugusaba. Naho rero Bariti ati mbwira. Tracy yahise amubwira ati ndumva nkumbuye mama byo gupfa. Naho Bariti yarasetse atumva atari kuzi yuko na mama ari uko bambwira, ati ikintu kibabaje, mama asigaye agukunda kurusha uko ankunda, nawe kandi nuko usigaye umukunda kurusha uko unkunda. Naho rero Tracy ati hoya, gusa mwese ndabakunda cyane, mama wawe nyine mba numva yakwigumira hano ntiyongere kugenda, ariko ubundi wazambuzanye nyine akaza kwibira hano. Bariti rero aramubwiye ati ntabwo byakoroha, ariko nyine tuzabimusaba. Umunsi umwe rero babyukiye mu rugo, nyine Bariti yateguye ibya mu gitondo, yateguriye sheri we, dore ko noneho kubera ukuntu yari yarahuye n'umuganga ntabwo rwose yari akigira ibibazo byo kuba umuntu yavangavanze ibyo atakabaye avanga. Yari asigaye atuza, yabonaga nyine Bariti yamuteguriye amafunguro maze agahita amubwira ati ubu rwose sinkigira ikibazo cy'igikoni, nushaka ugisiga kimeze nka puberi nta kibazo, tuzajya dusubira inyuma tugitegure. Uyu munsi rero Bariti yari yamuteguriye ibyo kurya rwose akunda. Yarabyutse mu gitondo ategura ameza
arayadekora bidasanzwe, maze arangije ashyiraho n'indabyo kuri aya meza, indabyo yaciye nyine uturabyo yagiye akuraho utubabi aba ari twanyanyagiza hano ku meza, arangije anatunyanyagiza tuvuye kuri aya meza maze twagera ku muryango w'icyumba. Yaragiye rero abyutsa Tracy maze aramubwira ati ndagushaka, hari ikintu nshaka kukwereka. Tracy rero yarabyutse maze Barita amufata akaboko, agifungura urugi yahise abona indabyo nyinshi, maze Barita ahita amupfuka mu maso. Yaramumanuye rero buhoro buhoro maze baragenda amuhagarika imbere ya meza. Tracy rero yamufunguye amaso, maze Tracy akireba ahita asanga ameza ateguye nyine biri romantike bidasanzwe. Yararebye maze ahita abona kuri aya meza hari nyine ka kabuwate kaba karimo impeta. Yahise ahindukira maze areba Bagiti ati ibyo ntekereje se ni nabyo washatse gukora? Naho Bagiti yaracecetse aramwihorera, atera intambwe nkeya maze afata ka kantu karimo impeta. Yaraje rero ahita amupfukamira maze ahita amubwira ati sheri, urabizi se ko uru rukundo rw'ubuzima bwanjye? Urabizi ko ngukunda kurusha ibintu byose waba uzi kuri iyi si? Urabizi se ko ari wowe nifuza kumarana nawe ubuzima bwose? Tracy rero we nyine amarira yari yatangiye gushoka. Barita rero yaramubwiye ati kubw'ibyo byose ndifuza kugusaba ko wambera urubavu. Yabivuze rero yazamuye impeta maze Tracy arayitegereza iyi mpeta, yahise amuhereza ikiganza ati ndabyemeye kuko ndagukunda cyane, niba hari ikintu cy'agaciro mfite mu buzima ni wowe. Yahise rero amwambika iyi mpeta maze barahoberana barishimye, maze Tracy aramubwira ati ntabwo wakumva ukuntu uyu munsi ari umunsi udasanzwe mu buzima bwanjye. Naho rero Barita yahise amubwira ati ahubwo ni wowe muntu udasanzwe mu buzima, gusa ngufitiye indi surprise. Tracy rero yaramubajije ati niyihe se kandi? Naho rero Bariti yahise amubwira ati reba hariya. Yahise areba mu muryango maze mama wabo ahita yinjira. Tracy yarishimye yahise agenda yiruka aramusimbukira aramuhobera, yaramuhobereye hafi kumutura hasi. Mama wabo rero yaramubwiye ati felicitation mukobwa wanjye, ndabifuriza ibyiza gusa abana banjye kandi ndabakunda. Naho Tracy ati nari ngukumbuye cyane. Mama wabo ati nanjye nari mbakumbuye. Bahise rero batangira guserebura ari batatu, maze Tracy asaba mama wabo ko yamara rwose igihe hano akaba ari kumwe nabo, uko bishima nyine ari uko bari kumureba. Yarabibemereye rero ati nta kintu na kimwe mwansaba maze rwose ngo nkibime. Inkuru yacu y'urukundo rero naho tuyisoreje. Mwakoze kuyikurikira. Niba ukunda inkuru z'urukundo zica kuri Zasha TV, ntukagende udakoze subscribe, like, share na comment. Ni inkunga ikomeye kuri twebwe. Ndabakunda cyane rero nk'ibisanzwe.